umpima no muntu w'inyuma ngo byuri bwiza akoze merci urabizi ko ndi mwiza se hanyuma n'ushugira ikibazo atese ko yiri mutoya agabogera amafaranga runaka harako nasore ashobora kuzankurikira amafaranga uhagaze gute mu rukundo bira musekeje umukobwa wanjye rwose ayisaseka cyane ko abastabo mu Rwanda yambanye benshi kandi nshadibu arenze ko nshadibu tweni wawe sha tino wanjye wow kandi wavuze ati je samubwira nihagera ko ari mu basore wakunda na musekeje umukobwa wanjye ariko uyu nta kibazo nuna mutiye Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze merere mu mande zose zisinda basuhuje aho muri hose abari mu Rwanda East Africa nago nakibagirwa abari muri diaspora no kuri nange ndabakunda akora mu ndahwema kongaragariza urukundo umunsi kundi ko bibonana twicaranye n'umukobwa mwiza cyane cyane ariko muramubona se ni mibiri yombi nange kuvuga ngo ni igikara ariko nagura igikara arasa neza ndetse navuga ngo akauri assistant ego wa Sina House kwa kizuri muto urashima imana amazina yawe witwa nde kugira ngo abadukurikiye bamenye amazina yawe umuntu batujye kuganira nawe okay amazina yanjye ni Ketina Chelsea Mutesi nkuko bivuze nkaba ndi executive assistant wa Sina House Hanyuma iyi saha wenda twabonye mwasigishije abantu navuga ngo bazwi bafite izina ritari ritoya bahavu ndetse navuga ngo na manager we umugabo we kubera iki ari bo bantu mwahisemo akaba ari bo bantu mwaapproaching atuzi kwenda no ari ibyamamare ariko no barashoboye ariko ari impamvu mwagiye kubahitamo impamvu ya mbere twahisemo gukorana na Janet n'umugabo wiwe ni kubera ko bwa mbere turabiswa ari abantu bakurikiranwa n'abantu benshi abantu batandukanye abato abakuru bose kandi mu bintu dukora target market yacu irimo abantu b'ubwoko bwose abagabo abagore bose niyo mpamvu rero twahisemo Janet yo ni ya mbere iyindi mpamvu nuko twarebye mu bindi bikorwa yagiye akora mbere tubona ni ibintu byagiye ba successful tubona ni ibintu ahantu abantu yagiye yamamariza bose nta n'umwe wigeze regretinga abantu yafashe kwamamaza ibikorwa byabo tubona ko natwe urumva ni nka assurance twari tubonye yuko nitumukoresha tutazahomba yego niyo mpamvu twahisemo kumukoresha ni kuvuga muri make nayo rusanzwe uri umufana yego hanyuma hari umuntu ubuze kwibaza ngo Sina House ni wihe mwihariko mufite iyi saha ndabona you look good thank you mbaye neza cyane rwose ndetse wanambwiye ko ari byo muri Sina House natangiye mbyibazaho ariko nansubiza nuhe mwihariko mufite wende comparinze n'abandi okay Sina House ni starting business nago tumaze igihe kinini dukora ariko umwihariko nakubwiye dufite nuko nakubwiye ko dufite ama fabrics atandukanye harimo ibitenge bya brand yitwa Woodin ibitenge byiza cyane ku bantu bazi ibitenge ni ibitenge byo muri West Africa dukorana n'abantu bo muri Ghana kubidukorera ni ibitenge utapfa kubona muri hano muri Kigali icyo cyo ni ikintu nakwizeza kandi ibitenge byiza biri ijana ku ijana coton ni ibitenge bidacuya ni ibitenge kandi ubona ko n'ukuntu bisa ari ibintu bitandukanye n'ibyo tumenyeye kubona ahantu hose hanyuma uretse kuba tubicuruza byonyine tunabikoramo n'imyenda nko murana nangira mbaye imwe muri Sina collection yego imyenda myiza dufite ama model dushobora gupropoza na ushobora no kuduha niyawe nayo tukayikora bishaka nta kibazo hanyuma tugacuruza nangi matisi nayo ari asanzwe ari plain atari ibitenge nayo meza dukura muri Europe muri Turkey amatisi meza rero umwihariko navuga dufite wundi nuko creativity
ni cyashya buri gihe wese raka creativity wazana ego ni rero umuntu abakiriya mukorana ukabaha ibintu bishyashya nibo bakwereka ko icyuzanye ku isoko yo kugikunda cyangwa atari ugikunda yeah hajima ni cyo kintu zi kuri ya couple cyatumye navuga nabizi urimo watumye baza hano ni cyo kintu rero ubaziho donc navuga ngo cyanatumye uvuga ati aba bantu rwose ndaba prefer abagomba kuza muri sina house tukabana nabo ikintu cyambere twakunze nuko ari abantu bakorana ari couple ikorana kandi YouTube channel yawe ni iri interesting bara updating abafana babo ntago bamarigiye bata ntago batuma mbegano akurikirana baboa bicuka nirungo niyo mpamvu rero twaravuze tuba n'imikorere yawe ni myiza ibintu washiraho ni content baba bateguye ikindi nabahanga mu bintu bakora tu ama video posting ari cyo nakora ibintu baba bateguye neza cyane babyizeho iyo niyo mpamvu biri mu bintu twatumye bivuga ati kabisa tugomba gukorana nawe ndashaka kumubwira ikintu umwihari kukundira none nk'umuntu bita Bahavu okay Bahavu nyuma yo kumumenya personally ni umuntu uganira numuntu uri free spirited nimba ariko navuga ntago numuntu bahuye bwa mbere urabona ko akuvugisha mu buryo butuma utawumva ntago nyine nkuko bavuga ngo abantu baravuga ngo wenda numuntu uzwi iyo muhuye muvugana arakunda uganira aganira neza n'umwana mwiza rero ngiye kuri ngiye kintu nakimukundiye yeah hanyuma nakomeje numva benshi bibaza ati kubera iki mutashatse gutangaza amafaranga mwasinyishije Bahavu ati kubera iyi mpamvu atese bamuhenze ese bamuhaye menshi kubera iki mwabigize ibanga kandi bidatuze ko akenshi nka gutya iyo ari like press conference bavamo bamwe wenda bashaka gutangaza menshi cyangwa se makeye nuko iki mwabigize ibanga icya mbere ubundi nuko nubwo ari aba influencers ibintu byose biba biri babishyira hanze ariko hari ibindi kamera bagomba kugumana nabo kimwe nuko nanjye kubaza ayo winjiza ntuyambwire yego ni kimwe nuko twashatse ko biguma biba amabanga y'akazi muri make yego ariko icyo nakubwira nuko twarumvikanye neza ku buryo tunyuzwe kandi nabo baranyuzwe na contract twagiranye hanyuma contract yanyu numvise ngo nta gihe ifite kubera iki mwavuze ntago iri munsi y'umwaka ariko ntago mwa gupresiza kwa muvuga ati ni 2 years 1 year ibintu nk'ibyo yego ikintu tuzi nuko itazabiri hasi y'umwaka ariko kuzamura byo bizaterwa nimba intego twari dufite tujya gukorana nabo nitubona nta kibazo twakomeza gukorana nabo tuzakomeza tubona bitakiri ngombwa cyane nabyo twabihagarika nta kibazo niyo mpamvu rero tuta precise inzu umwaka kugira abantu cyane cyane mu itangaza no kwivanga mwatubwiye imyaka ibiri none birapfuye mwaratwikaga mwagiriza ibibazo ibintu nk'ibyo yeah ni ukuvuga bizaterwa nuko business yanyu iza running niba successful ni gihe kirekire ariko reka twizere ko iza successful kuko ni umudamu navuga ngo ushoboye hanyuma nakomeje numva mu press conference abantu benshi bavuga ngo uyu mukobwa ni mwiza ni mwiza nawe urabizi kuri mwiza ariko reka urabona ni neti twiyereke this umpimo no muntu w'inyuma ngo byuri mwiza urakoze merci urabizi ko ndi mwiza se uvugishije kuri aya nabeshye okay ndabyumva niba atari ba ngo bibwirwa n'abantu nk'abangahe ku munsi ani sha ntabwo ibintu uvuga ngo buri gihe ngo ugenda wumva umuntu ukubwira naw ariko ushobora guhura n'umuntu sometimes bitewe intego cyane ko umuntu yahura n'abantu baziranye buri munsi ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu umuntu akubwira ngo nguri mwiza nguri mwiza keka iyo uhuye n'abantu ahubwo mutaziranye mutari nsanzwe muziranye nubwo umuntu ashobora kukubwira arabona uri mwiza yego kandi akenshi mba ndi kumwe n'abantu environnement imwe hanyuma hano haje abanyamakuru benshi ndetse hari abo wenda wajyaga wumva utarabona n'uyu munyamakuru wagutunguye ntunguye kuba yari yaje hano no cyangwa se wamubonye face to face ukavuga uti mbese n'umunyamakuru ko mbi n'uyu najyaga bwumva ko se nakamubona abenshi ntabwo nari narababonye vis-a-vis
ariko uko nabonaga uko nabi expectingaga niko bameze urugero nkande kandi nka yago nka fata ku mavuta bose nyine bameze tukiri kuri fata ku mavuta nicyo kintu no munsi cyo cyagutunguye no muntu navuga ngo rimwe na rimwe shishye imbuga ngo nayambaga ndetse ari bibaze abajije benshi mbona nawe ganye muri guseka nicyo kintu cyagutunguye iki cyantunguye kuri wese shantacyo ntacyo kwa nyine hari ama interviews yabo nabo ndi njya mbona uko nari nitegeje niko byaje bimeze umvaga ari umuntu utanga sho nundi yabahaye sho hanyuma iyi saha wenda navuga ngo uracyari muto ariko mufite business navuga ngo ikora biragaragara kandi neza ndetse navuga ngo buryo ufashe nk'umuntu ati mutwamamarize nuko mugatanga umufungo nawe mwamwiyizeye hanyuma n'ugira ikibazo atese ko gira muto yagabogera amafaranga runaka hari kuna basore yashobora kuzankurikira amafaranga biramusekeje ubukobwa wanjye ndakujya ugatekereza ku kantu njyana umva ngo abasore b'iminsi yakunda ko gafite amafaranga cyashoboka kimwe n'uko n'abakobwa nabo bashobora gukunda abafite amafaranga ibyo byo biri normal rero ntabwo igihe iri ibintu byo mbyo ntekereza cyane cyane ko numva ko yaba ari ikibazo kuti byaba ari ikibazo ntabwo numva ko byaba ari ikibazo shuwa ntise umuntu agukunze gukunda amafaranga numva bitaba ari ikibazo ntabwo bavuga ngo ubundi aba agukundiye amafaranga n'ubundi nawe iyo ugiye kwemera ko mukundana ngo nyine ubusanzwe umuzi tu uba ufite ikibazo uba ufite ikintu usanzwe umuziho iyo ugiye kubyemera ikibazo ariko njyewe uko nakubwiye ntabwo ibyo ari iki ntabwo nibaza ko ari ikibazo iri hejuru ntaza ego hanyuma hari benshi nakomeje mbona ati kanake nimero uyu mukobwa nyuma ati oya ni umumama kubera iki batekerezaga kuri uyu mumama kandi igihe twaganiriye behind camera rambwira ati njyewe ndacyari umukobwa batekereje kubera impeta kubera icyo yambaye kubera impeta njye ntabwo ibintu ntekerezaho cyane kwambara impeta jisite ndayambara aho mbishaka and then sometimes bigatanga wrong information ku bantu ariko ababizi nyine babizi donc ntabwo ndi marie ariko nyine nambaye impeta aho ngaho ariko siri kubera iki ako karura njye kankomfuzinze ntabwo uri married ariko unabirebye neza ntabwo ari impeta ya mariage ni impeta isanzwe ya nanjye nabibonye kubera iki abantu nitwe ba mbere namwumvise ari benshi babyibazaho batekereje ko iyo mpeta ari ya alliance gusa wenda umuntu akwegereye ahita abibona ko ari impeta isanzwe umuntu yiyambariye cyangwa n'abandi bajya bakwibeshya ati uyu uri umudamu w'abandi abyoke byashoboka ko banyibeshya ko ntisimbimenye ntibabimbwire nyine haba ari abikubwira bagatekereza kuri umumama uyu munsi nyine nibwo nabonye hano ari kubimbaza cyane yego ubusanzwe abandi bose sinzi abandi njyewe nzi bahita babibona ko ari imiti isanzwe ariko no uri kure uba ubona ko atari imiti isanzwe ariko iyo umuntu akwegereye akakureba ahita abona ko ari akamita wiyambariye tu mu karere nzi kukubwira ati uzakahindura ati njye nakira ibintu nkwaye nakira ibintu nkwaye kabisa uhagaze gute mu rukundo biramusekeje umukobwa wanjye rwose ahita aseka cyane humura ntabwo wenda tubivuga amazina ye niyo ntabwo ya boyfriend nimba ahari kumbaza nimba afite ndi singo kubera iki uri umukobwa mwiza ufite igikundiro ndetse navuga ngo abasore baza mbese nabonye uno munsi yaravuga ati umwana ibintu nk'ibyo kubera icyo uri singo ni ukubera ko wabishatse cyangwa se uwo mwakundanye yaragiye kubera ko nabishatse donke dusobanuye kubera iyihe mpamvu dore n'uyu w'inyuma rega aricyo ari kuvuga ngo gona nsobanure umva abasore ari inyuma ngo biratangaje ndi singo nyine kubera akazi oya pana naba nkabeshyeye ntabwo ari akazi ko no mu kazi uhuriyemo n'abantu yego kubera njye ni njyewe ubishaka ko ndi singo ntabwo
ngo narukundo gira nika ari kukubaza ngo ikibazo cy'urukundo sha ubwo wenda waramwigeze ari ku munsi eh namukunze ufite eh ku munsi ndi singa ngo ngen searching not searching singo tu ese mungu yani nyuma ko rupasanishaka kubaza izira bimeze bite kandi ngo no muri komiti baraza kubivuga ndumva ari gushaka kugushyiramo ngo uvuge ngo uri singo uri in searching kandi wavuze ati je samubwira nihagera ko ari mu basore wakunda na musekeje umukobwa wanjye ariko uyu nta kibazo nuna mutinyi bene ngo kumutinyi eh ugende ko ki ugende ko ki nasobanura taro donc hari umukobwa ukunda umutipe w'inzobe undaga kunda igikaro ndaga kunda uringaniye wewe wabugendera kuki ugiye kumukunda oya ngiye byo nabyo ngira fa kuba eh mbona meze neza na kibazo waburi inzobe cyaye igikaro kumera neza ni gute rero erega nani ntago kudusobanurira ashaka kumusobanurira yego kumera neza ni gute ah donc umuntu we ushobora kubona ko ameze wa mukunze ngiye sinshobora kubona nta mukunze ibyo ndi kuvuga rero ubona mbona ngiyewe ameze neza kuri ngiye aha ni merci nishimiye ego nakuze n'ubwenge rata urakoze hanyuma twisubiye ku mugabane kuri Sina House cyareka uyu munsi nayo ya launchinzwe reka mbivuge gutyo hanyuma watubwiye wenda singombwa ko nangaza ibiciro hari nk'abantu baba bari hanze akifuza ko ibi product zanyu zamugeraho bigenda gute cyangwa se bisaba kuba ari hano mukaba mwamupima ibintu nk'ibyo nubwo ari mushobora kureka ikigana gato avuga ati ese aba bantu ndabona uyu mukobwa yambaye neza nk'uko turi kwibona twese ese twabibona gute byatugeraho gute kandi wenda cyari mu Rwanda donc Sina House ku bantu bari mu Rwanda bo biroroshye mwadusanga mu Kiyovu dukorera munsi ya Gorilla Hotel ibirariana Gorilla Hotel hanyuma umuntu uri hanze ashaka ko tumukorera umwenda atwohereza ibipimo and then na model ashaka cyase tukamupropoza muzo dufite tukanafashanya guhitamo fabrics yakwishimira aba tukabimukoreza tukabimukorera tukanabyohereza kuko turanohereza ku bantu bari hanze te service nziza cyane ni kuvuga agashyira hari ko na transport of course sibyo urumva ko kana dafite service nziza ni gerenze ko mukorera nk'abantu bo mu Rwanda yego mu Rwanda turakorera ko nabandi turabakorera ni kuvuga igiciro cyo ntago ari ngombwa wenda kugitangaza ni agreement hagati ya yanyu yego bitewe nahari hamwe nibyo turi kumukorera hanyuma ni ryari wambaye umwenda n'uyu munsi uraberewe wa Sina House ukumva ko wambaye neza wari wambaye icyo gihe cyangwa se icyo ujya wambara ukavuga uti kabisa natwe dukora neza cyane hera kuri nambaye nabikubwiye sinari kubwiye si nabyo urasa neza kabisa wambaye neza nta nubwo renzi kwenda ari imyenda ya Sina House ni imyenda ya Sina House iki ni igitenge yego uyu munsi outfit pangore uyu munsi narayikunze cyane yego ikindi giye nakubwira uta oya donc yari wambaye iki ah ni nambaye iki ni ni kanzu ni kanzu ari bakoze nzi iri fluid kono irekuye Mwana muzembuze ko nyi gusobanura nabyumvishije muri make ukuri ari doze biratangaje reka tubyimagine base mu bitekereza hanyuma kwaza kayibarumbisha kitangura umwana ari Green Hills wati ni turumwe twongo ntago akumvishe donc ni umunyamakuru umwe wari hariya aravuga ngo nsa nk'umwana ngo umwana biganye Green Hills hari ibintu nk'ibyo yavuze and then n'abandi bose tutafatiye ngo nusi urabona atarize Green Hills wowe reka dusoze ikigali buriya bumvaga wenda uvuga ururimi neza I think so niko nabitekereje kuko numvaga bose ngo mubaze w'umwana wa La Colombière ibintu nk'ibyo mbese nita dutekereza ko wenda bashobora kuba bumvishe wenda ari uburyo ki birashoboka tugana ku musozo n'icyo wakisabira abantu uyu munsi bagukurikije
ikintu asaba abantu badukurikiye uyu munsi nuko bagana Sina House ahantu dukorera turi starting business ariko creativity tuzanye ko fashion bihora bihinduka buri munsi buri wese abikora uko abyumva ariko creativity tuzanye twizeye neza ko izanyura abanyarwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda bifuza gukorana natwe twe turi tayari gukorana nabo hanyuma batugane batubera aba client kandi tuzaba service nziza cyane hanyuma wenda bahavu niwe mukorana ubwo wumva bishoboka ko bari kugwitishamo abantu babiri wari guhitamo de wundi ikibazo cyanyuma wundi wa kabiri donc akaba bahavu bakakubwira ati shaka n'undi umwe ya ko yiriwe bwo ngo tere ako nawe urabizi nabyo nari nzi niho bari bari kubivuga gusa na Shadibu gusa nka Shadibu ako ni kwira maybe maquillage ariko nago urabona dusaba we cyera bo ndaje ubwo misegura neza mbona wagira ngo muravuga uravukana eh okay Shadibu ari umuntu musa ariko namasa amwe niba ari kwa makeup zimwe ku mugani wawe naye ndabona muzi shaka ko ari kwa makeup namenyo Ne ndora musape da nago nago stava wundi ndi nikubwira ni uyu munsi abantu bambiye gutyo uvuga gutya wigira ni ego nako akonda njya guseka kagira gutya agasekera ku ruhande mbese hari utu character tumwe natugera ndi kubona mugenda muhuza ntabyo narinze ariko wabimenye uyu munsi Yeah, I could think maybe mostly in queer makeup and then yeah, akoshadibu. Wamenye dukoryo twinshi. Yego, kubera abanyamakuru ukuntu mumeze. Umura. Yo mam, tukitse twawa. Yeah, Shadibu muvuga hiki? Ntawe. Umuntu we bavuze ko musa. Uramwemera. Yeah. Bagiye ikigaro cyo kubona umuntu basa. Gira icyo umubwira. Eh ariko umuhari umuntu umwe utambiye wahitamo. Ubwo ni Shadibu. Eh ni Shadibu. Ubwo ni Shadibu. Koko abasta bo mu Rwanda bambanye benshi kandi ni Shadibu arenze ubwo ni Shadibu. Twini wawe sha. Twini wanje. Wow. Reka icyo cyose kindi miterera kireka nkure kujye mu kazi. Ni ukuri ndagushimiye cyane. Kwemeye ko tuganira kandi ni ukuri reka nkubwire ngo kuraje mwahisemo neza ndetse tuvuge ngo bizabyare n'umusaruro twese nkuko tubyiteze. Kuraje kandi mukomeze mukore neza cyane nkuko twabibonye ariko n'abakiriya banyu nange nzaza yego karibo sibyo tuzabona ibintu byiza cyane ndagushimiye cyane nawe urakoze Gasaro TV